Ikaze nshuti zarinda ubuzima family. Uyu mwanya tugiye kuganira ku muti ukunze kurangirwa benshi, salade y'igitunguru, indimu, ubuki n'amavuta y'ibihwagari. Tubaha ikaze rero. Turavuga buri kimwe kimwe kibigize n'umumaro wacyo, hanyuma tube tuboneyeho kureba icyo bivura muri rusange. Iyi salade ni ingenzi kuko irimo ubuki. Ubuki bwanditse mu gitabo cyitwa Ingabo y'umuryango wawe, page ya 13. Ahanditse ngo ubuki bufite vitamine A, E, K, B ya mbere, B ya kabiri, B ya gatatu, B ya gatanu, B ya gatandatu, B ya 12 ndetse na vitamine C. Bukagira imisemburo ngengamubiri myiza ihangana n'ibinyamafu. Ubwo wakumva izo vitamine ndetse n'imyunyungugu yahita yumva ko biremereye, ubuki ari bwiza cyane. Ubuki ubwabwo bufite uruhare mu kuvura ubushye, bwongera ibiro biri ku rugero, ndetse bukiza indwara nyinshi ku rugero. Abaganga benshi bavuga yuko mu burwayi bwinshi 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 ubuki ari ngoboka kugira ngo ubuvure. Wenda nk'urugero nk'iyi vitamine B ya 12 ibibonekamo, iramutse ibuze mu mubiri, iramutse ibuze byatera amaraso akennye ku rwego rwo hasi, ndetse umuntu yajya byimbagirana, umuntu yagira uruhu rukakaye, ntabwo yaryoherwa kandi yazimiza ibiro. Iyo umuntu ayibuze kandi ubwiza n'uburanga biragabanuka, hanyuma indwara z'ibyuririza ahubwo zikazamuka kuri we zikamufata mu buryo butagoranye. Wabisoma nko mu gitabo cyitwa Tumenye kwivura volume ya kabiri, ni page 123. Iyi mvange kandi iraba irimo indimu. Indimu irakungahaye mu gitabo cyitwa La Santé par les Plantes, page ya 270. Indimu ni ingenzi, ikingira ndetse ikanavura kanseri, irinda indwara z'imitsi yumva, ituma umutima utera neza. Indimu itera imbaraga ahari hacogoye, ivura guhora wiyumvamo umunaniro wa hato na hato, ifasha amaraso agenda nabi ndetse yipfundikanya mu mitsi akagenda neza kandi ntiyongere kwipfundikanya, isohora amazi yirundanya mu ngingo aribyo bizatera kubyimbagirana kw'ingingo, ifasha abantu batubwenge ndetse n'abagira isesemi, yica udukoko dutera indwara, irinda indwara y'igitunu, ubwo ni indimu, irwanya ibibazo byo kugira amaraso make, ni umuti kabuhariwe mu kuvura indwara z'impyiko, ikize ku myunyungugu harimo nka potassium, calcium, magnesium na sodium, ndetse ifite n'amavitamine nka vitamine A, C, vitamine C ariyo ifasha mu kuzamura ubudahangarwa cyane. Urumva rero kubiyimvangira imindimu noneho ikaba irimo n'ubuki bigiye kutubera akarusho, ariko igombe kuba irimo n'igitunguru ariko cya kindi gitukura, kuko kwa kundi gikarishye ni nako kiba gifite imbaraga nyinshi kuruta ibindi. Iki gitunguru cyo wagisoma nko mu gitabo cyitwa Inzira y'ukuri, page 126. Handitse ko igitunguru gifasha umuntu guhorana isura ikeye mu maso, ndetse kirwanya n'iminkanyari mu gahanga. Icyo ni igitunguru rero. Igitunguru kandi gikoresha neza inyama ya prostate. Inyama ya prostate iboneka ku bagabo gusa, ubwo ntibyimba ntinafatwe na kanseri. Igitunguru kandi gishobora kurwanya indwara zishingiye kurwungano rw'inkari, hanyuma kwihagarika bikaba neza, inkari ntizizemo amaraso, inkari ntizizemo utubumbe, ntizize zifite amabara. Gitunguru gisubiza ubuyanja umubiri wose, kikarwanya impatwe, ubwo ya mpatwe ishobora kuzashyira izindi ngorane ziremereye harimo na hemoroide. Igitunguru kandi cyongera ubushobozi mu myanya mpuzabitsina. Gitunguru kivura amaso, kikanayakomeza, kiyongerera ubushobozi, ndetse kikongera n'ubushobozi imbaraga, kikongera n'imbaraga z'ubwonko. Igitunguru cyifashisha mu gihe umuntu arwaye igifu, umwijima, amara, ndetse kiba umuti mu gihe kibonetsemo umutobe w'akamuye. Umutobe ukavanga wenda se n'ubuki, gihinduka umuti mwiza ku ndwara nyinshi, ndetse iyo ukivanze na pomeho
biba akarusho. Iki ni igitunguru rero. Igitunguru kandi nacyo ubwo gifite vitamine A, B, C na E ndetse n'indi myunyungugu myinshi harimo magnesium, sodium, phosphore, calcium, potassium, ubutare ndetse n'ibindi. Noneho rero, iyi mvange ni dufata igitunguru kimwe gitukura tukakivanga n'indimu imwe ariko tugashyiraho ikiko kimwe cy'ubuki tugashyiraho n'amavuta meza aribwa ari mabisi y'ibihwagari. Aya mavuta aribwa ari mabisi y'ibihwagari ni meza nyine kuko aringaniza isukari mu mubiri, akaringaniza urugimbu, hanyuma karugabanya kuba rwarengeranye, hanyuma akongera agafasha umwijima, agafasha imitsi. Iyi mvange rero iyo uyikataguye neza ukayivangavanga ukajya uyirya inshuro eshatu mu cyumweru, mu kwikingira inshuro eshatu mu cyumweru, ariko ushobora no kuyikoresha inshuro enye mu cyumweru mu gihe uri kwivura izi ndwara zikurikira: n'umwijima, intege nke mu myanya ibyara, igihe umuntu arwaye impyiko, rubagimane no gusarara, inzira z'ubuhumekero zose, iyo umuntu arwaye inzoka ndetse na prostate, amara n'igifu bikora nabi, iyo umuntu arwaye ibibyimba bizana amashyira, amaraso afite intege nkeya, iyo umuntu afite imyuna, kuribwa mu nda no kunanuka cyane, amaraso yo mu menyo, ndetse iyo umuntu adasinzira cyangwa arwaye izindi ndwara z'ubwonko, iyo umuntu akunda kubora ishinya, iyo umuntu afite amagufa arwaye uruhu, gripe, inkorora, bronchite ndetse n'ibindi, yafata igitunguru gitukura kimwe, indimu imwe, ubuki ikiko kimwe, amavuta aribwa ari mabisi y'ibihwagari ibiko bibiri akabivanga akajya abikora kane mu cyumweru. Byanditse muri Sante Pare Plante page ya 209. Urumva ko iyi mvange rero ni umuti kaba n'urukingo byiza by'umuryango wanjye ndetse n'uwawe. Imana ibarinde rero, gira ubuzima.